umukobwa aguciye amazi cyangwa uri kwandika cyangwa uri kumutereta ukabona ntabwo ukeneye cyangwa mwarimu birimo ukabona ari kugenda ahinduka kwereka ko atakigushaka ari kugenda asa nk'ukuburira agaciro ita witwara nk'aho uwo mukobwa atabaho yapfuye kera cyangwa atigeze anavuka. Iyo umukobwa akwirengagije cyangwa se agatangira gusa nko guca amazi weho ikintu cya mbere ukora wigira nk'aho utazi kanabaho ntabwo muzi ko yigeze anabaho. Nicyo cyonyine wakora cyadanje cyatuma uwo mukobwa abona ko yakwibeshyeho. Naho iyo ugiye ukagigira ugapfukama ukandika umesaje nk'igihumbi ugahamagara abashuti be icyo gihe uri kwisuzuguza. Ikintu cya mbere wakora batubwiye igire nk'aho umuntu utanazi ko yigeze anabaho wenda unababariremo indani muri weho ariko wigire nk'aho umuntu utigeze umenya kabaho. Uzumva abantu bakubeshya ngo umukobwa ngo mugiye ngo ari kukwirengagiza ari kuguca amazi kandi uzi ko ntakosa ufite ngiyo ugiye ngo ukamwicaza cyangwa ukajya umuhamagara umuza ngo nagukoreye iki kosa niri kosa nyine ukigira umubaza nimba mwabona akanya mukabiganiraho. Ibyo ntabwo ari byo cyangwa bakakubwira ngo mwigireho umwana mwiza nibiba ngombwa umwoherereze n'impano nyinshi umenemo n'amafaranga n'ibiki. Ibyo byose ni inama bakugira zitarizo. Ibyo byose ni umwanda kandi ibyo bintu nta nubwo bikora. Ntuzigere ujya kubaza umukobwa impamvu aguca amazi cyangwa atakikwitaho cyangwa atakiri kugusubiza cyangwa ubona nyine ari kugenda akuburira agaciro. Ntuzigere ubibaza umukobwa. Wewe upfa kuba wabibonye ku mukobwa kwirengagiza muri iyo minsi atagishaka kuba muba muri kumwe mbega asa nk'uri kugucamo amazi ubu bibona. Kuko iyo utangiye kujya kubaza umukobwa ngo ese ngo turi gupfa iki ko muri iyi minsi ko muri iki icyo gihe uri guta agaciro kawe nk'umugabo. Ikintu cya mbere utazigera ukora nubona umukobwa yagusuzuguye cyangwa yaguciye amazi cyangwa ari gushaka kugukwepa ntuzigere ujya kumubaza impamvu ari kubikora. Icyo nicyo kintu cyiza waba ukoze mu buzima bwawe kuko mu maso ye n'ubundi ajya kukwirengagiza cyangwa kuguca amazi icya mbere aba yamaze kubona ko uri umusore cyangwa uri umugabo w'amafuti mu mutwe we uri umuntu uciriritse nyine uri aho ngaho atagikeneye sibyo cyangwa se gufata nk'umuntu uciriritse cyangwa se utarenze cyane. Mu gihe rero umuntu agufata nk'umuntu utarenze cyane mu mutwe we iyo abonye noneho wasaze uri kwandika ukeneye kuvugana nawe umugigira umwirukankaho ibyo ngibyo noneho bikugaragaza nk'umugabo koko udafite agaciro kuko noneho biza bikomfirima bya bindi yakubonagamo. Nimba umuntu yakwiriye mu mutwe yawe uri yumvaga ko udafite agaciro cyangwa se utarenze ariyo mpamvu ari kukwirengagiza. Ntabwo umukobwa yakwirengagiza umuntu azi ko arenze mu mutwe we. Nimba mu mutwe yarazi ko umuntu utarenze ugatangira no kumugiga uruzo waciye bugufi uhamagara wandika mu nshuti ze hose icyo gihe uri gukomfirima bya bintu yavugaga cyangwa se yatekereje mu mutwe we ko uri umuntu uciriritse koko.